Reka nkusuhuze. Ni izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, mwene data mushiki wacu udukurikira kuri channel yacu ya VPMSPAC. Urasuhuzwa na misioneri Kiza Benjamin. Nkuko bisanzwe turimo tugenda twiga ibitabo bya Bibiliya, hanyuma rero uyu munsi tukaba tugeze ku ncamake y'igitabo cy'umuhanuzi Obadiya. Imana itugirire neza. Izina Obadiya umuhanuzi yitwa risobanura umugaragu w'Uwiteka. Hanyuma igitabo muri rusange cya Obadiya kinamwitirirwa kivuga ku kurimbuka kwa Edomu. Edomu ni irindi zina rya Esawu. Abakomoka kuri Esawu bitwa Edomu, mu gihe abakomoka kuri Yakobo bitwa Abisiraheli. Umwanditsi wa kino gitabo, iki gitabo cyanditswe n'umuhanuzi Obadiya. Nkuko tubisoma muri Obadiya igice cya mbere umurongo wa mbere, nta makuru menshi atangwa n'ibyanditswe ku buzima bw'uyu muhanuzi. Igitabo cye nicyo kigufi cyane mu Isezerano rya Kera, kandi cyerekeye ku kurimbuka kwa Edomu gusa. Itariki cyandikiweho, iki gitabo cyanditswe hagati ya 848 na 840 mbere ya Kristo. Impamvu cyanditswe. Obadiya ni igitabo kigufi mu Isezerano rya Kera, kigizwe n'imirongo 21 gusa. Yahanuye kurimbuka kwa Edomu. Abedomu ni bene Esawu mwene Isaka, umwuzukuru wa Aburahamu. Amakimbirane hagati yabo bavandimwe yabagizeho ingaruka zikomeye mu myaka irenga 1000. Ayo makimbirane yatumye Abedomu bima Abisirayeli inzira ubwo bavaga mu gihugu cya Egiputa. Icyo cyaha gikomeye cyuzuye ubwibone nicyo cyatumye Uwiteka ategeka kurimbuka kwa Edomu mu kanwa k'umuhanuzi Obadiya. Imirongo fatizo. Obadiya umurongo wa 4. Naho watumbagira hejuru cyane nk'igisiga, icyari cyawe ugacyarika hagati y'inyenyeri, aho naho nzahakumana urugwe hasi, niko Uwiteka avuga. Obadiya umurongo wa 12. Ariko ntukarebere ku munsi wa mwene so, ku munsi yaboneyemo amakuba, kandi ntukishime ku Bayuda ku munsi barimbutsemo, kandi ntubabwirana ubwibone ku munsi bagiriyemo amakuba. Obadiya umurongo wa 15. Kuko umunsi w'Uwiteka uri hafi uziye amahanga yose, uko wagenje ni kuzagenzwa, ibyo wakoze bizagusubira ku mutwe. Inshamake y'igitabo cya Obadiya. Ubutumwa bwa Obadiya bwari ubwa nyuma kandi bw'ukuri. Ubwami bwa Edomu bwagombaga gutsembwaho rwose. Edomu yagaragaje ubwibone kandi yishima hejuru y'amakuba ya Isiraheli, kandi ubwo Abisiraheli bavaga muri Egiputa babatse inzira, nyamara barabatsembera, ahubwo babashingira urugerero rw'ingabo nyinshi n'amaboko menshi. Nkuko tubisoma mu gitabo cyo kubara ibice 20 umurongo wa 20 kugeza kwa 21. Ubwo bwibone bukomeye bwabo bwagombaga guhanwa rwose. Iki gitabo gisozwa n'isezerano ry'uko umwami azigarura Abisiraheli kandi akima hagati muri bo. Ibyagaragazaga ibizaba. Umurongo wa 21 w'igitabo cya Obadiya ushushanya Kristo n'itorero rye, kandi abarokozi bazazamuka bajye ku musozi wa Siyoni gucira urubanza umusozi wa Esawu, kandi ubwami buzaba ubw'Uwiteka. Ijambo ngo abarokozi ni ijambo ryasobanuraga intumwa za Kristo, abavuga ubutumwa bwiza bwo mu gihe cy'imperuka. Kubera ko babwiza agakiza biturutse mu butumwa bwiza bwa Kristo, bakamenyesha abantu uko bakizwa mu gihe Kristo ariwe mukiza. Ibyo twakwigira muri iki gitabo. Imana izatuneshereza nidukomeza kuyinambaho. Ntitumere nka Edomu. Dukwiye kuba twiteguye gufasha abandi mu gihe badukeneye. Ubwibone n'icyaha nta kintu na kimwe twakwirase uretse Kristo n'ibyo yadukoreye. Ibintu by'umwihariko biri muri iki gitabo. Iki nicyo gitabo kigufi mu Isezerano rya Kera.
Obadiya ni umwe mu bahanuzi batatu Imana yasabye gutangaza urubanza ku bihugu by'abanyamahanga. Abandi yasabye ni nka Yona wahanuriye Ineneve, umurwa mukuru wa Ashuri, na Nahumu waje guhanura kurimbuka kwa Ninewe. Iki gitabo nticyavuzweho mu Isezerano rishya. Turagushimiye cyane mwene data mushiki wacu ukomeje kwigana natwe ibitabo bya Bibiliya n'ibindi byinshi tugenda tubategurira kuri channel yacu ya VPMSPS waruri kumwe na missionnaire Kiza Benjamin, naho utaha dukomeza n'inshamake y'igitabo cya Yona. Ciao ciao.